Amazina yanjye nitwa Uwera, ndi umwana wa mbere mu muryango w'abana batandatu. Umuryango mvukamo ntabwo ari umuryango ukize pe! Data yadutanye na mama kera tukiri abana batoya. Genza yasiga 1000 nimurangiza musigare mumvuza hindu. None se papa nyine waretse kugenda, papa nyine, papa waretse kugenda, wareba bariya abana kuko ubu se Yababyariraga iki ko ari benshi ntawe na po bajyamo. None se twe bwa rugore twari Ubu wemeye kuva mu rugo ko kutaye abana uragiye. Yagiye sigarana mu rugo. Papa watubabariye ko Uyu mupira. Ariko mana ukwiriye kuntabara uyu mugabo agahinduka akareka inzoga ni ukuri. Uye. Papa watubabariye ko Uye. Musange nyoko. Singuriye wari musange Wimbwirira nyoko. abana nabi, wimbwirira abana nabi, uba wahereye mu gitondo unywa kuva mu gitondo kugera nimugoroba unywa, nta kintu bamarira. Ni njyewe ubarukira nkabashakira icyo banywa, nkabashakira icyo kurya, nabyo bitaboneka. Na ukwiriye kwisubiraho wa mugabo. Agacupa dutatu tune nanyoye. None se papa wagarutse watubabariye. Ubwo se utwo ducupa tune wanyweye n'isukari wazanye n'igikoma wazanye ngo abana Mugende. mbatekere? Mugende mu nzu, ndaje. Papa watubabariye. Ndaje, mugende mu nzu, ndaje, ndaje, mugende mu nzu, ndaje, ngiye kuzana akandi gacupa nuko nyoko ari. Bana ba nimwihangane, nimwihangane, muzabaho, muzabaho, muhumure, muzabaho. Papa wanyu aragenda, nagera hariya arabona ko yakoze amakosa, azahinduka, azagaruka. Nimuceceke, nimwihangane. Mama yatumenyeraga ibyo kurya nubwo byabaga bitoroshye. Yageragezaga uko ashoboye kugira ngo arwane ku buzima bw'abana be. Kubera ibibazo by'umuruho twabagamo n'ubuzima bitoroshye, mama yaje kwitaba Imana. Ubwo inshingano zose zihita zinjyaho nk'umwana mukuru mu rugo. Bwari ubuzima bugoye pe! Kurera barumuna banjye kandi nari ndi uwo kurerwa. Gusa nta yandi mahitamo nari mfite, byari ukubikora. Kubera ibizazane n'ubuzima buruhije twabanagamo na barumuna banjye, nashidutse inzira y'ubuzima inyerekeje mu bishuko by'abahungu, banyizeza ko bazafasha ndetse bagafasha na barumuna banjye. Gusa ntabwo ariko byagenze. Naje guterwa inda ku myaka 18. Ubwo urugendo rw'ubuzima bushaririye rumbana rurerure. Urwaye iki? Urwaye iki? Kutavuga, urwaye iki? Ngwino, ngwino umbwire, urwaye iki? Genda hariya mu nzu, ipantaro nari nambaye ku mugoroba harimo amafaranga 500. Ntabwo nshaka kujya kwa muganga. Wese urakira utibura. Apo sinzi ikintu kinukiye. Eh? Ntabwo nzi ikintu kinukiye. Uratwite? Ikintu gikunukiye ugaruka? Oya, oya, ntabwo ntwite. Uzakujyana kwa muganga. Kwa muganga? Oya, ntabwo ntwite, ndeka ndaza. Ese ureze mbanze marire icupa, ndaza nkwe. Ndahamagara umuganga. Ambulance. Wabaye umusambanyi sinabimenye. Papa, ntabwo usambana. Usanga utwite twapfa ubusa. Agahungu kayihutera. Oya, ntabwo ntwite. Wanga kumbwiza ukora abaganga bakabimbwira. Papa ntabwo uri bumubite. Ntacyo bitwara none. Oya. Ko ntibigukubita ahubwo ukabimbwira. Oya papa. Oya ni ukuri ntabwo mwite. Mana yanjye, uko wemeye ko nitwa umugore nkingana kuno? Niba rw'amenyo mu mudugudu w'iwacu nta yindi nkuru yavugagwa uretse uwera agapfubyi watwaye inda y'indaro akiri muto. Ibyo byanyangirije ubuzima ndetse nitakariza n'icyizere cyo kubaho. Data aranyishe. Wera, wowe ubaye iki? Sabura urugo barihera ko numva bakoma. We, uri aho? Ese usigaye ubaye? Uba mu rugo? Ndabona warabaye mwiza, ntabwo kimeze nka cyagiye mama wanyu yarabasize. Umeze mute? None se kurimo kurira? Urarwaye se? None se ibi ni ibiki? Turebe. Nyereka turebe, humura nta kibazo. Ibi ni iby'iki? Zana turebe. Urwaye umutwe? Reka twumve. Ugiye kukinywa kubera iki? Kubera iki ugiye kunywa ikinini? Ntacyo. We, ntacyo. We, ntacyo. Zana, zana, ngaho zana tuganire humura. Ngaho ceceka. Iki kinini iki kigiye gukora. We. Wera. Ni iki kinini ugiye kunywa n'iki kintu utwite? Oya ntabwo ntwite. Ntabwo utwite? Ako gasesemi nake ko muri nshaka kureka. Nta mavuta wisi. Aho tuza tuganire. Tuza tuganire. Urumva? None se gahumbwira. Kureba rero uri kumenya barumuna bawe. Sibyo? Uri kumenya barumuna bawe. Ibi waba ugiye gukora ni ibiki? None se n'ubundi kubona bagutenda. Uratwite? Ariko ntuzabibwire. Ntabwo nzabivuga ariko byawe. Ntabwo uzabivuga. Ntabwo nzabivuga. Ngaho mbwira. Mbwira kugira inama. Hari uwo twahuye mvuye. Uyu mureba ni umubyeyi w'imbabazi. Akaba umujyanama w'ubuzima mu mudugudu w'iwacu. Yantoraguyeho nayo nandagaye. Aranganiriza, anyereka ko ibibazo atari byo bishyira iherezo ku buzima. Yambereye umubyeyi, yarafashije ndetse yafashije na barumuna banjye gusubira ku ishuri. Wera kubera icyo wakoze mu mahano koko. Uzi ubuzima mama wanyu yabasizemo na papa wanyu w'ikiraro udashobotse. We yanyigishije kwiteza imbere binyuze mu kwihangira umurimo. Yambereye umubyeyi ampa ibuye ry'ifatizo ku buzima bushyashya nari ngiye kubamo.